Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakunzi ba radiyo ngende basuje muri kumwe n'Umusabyimana Gaspard. Turi kuwa mbere ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 11 muri 2021. Nkuko busanzwe rero buri wa mbere ngiye kubasesengurira amakuru yanze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 22 kugeza ejo ku cyumweru tariki ya 28. Bidatinze rero reka dutangire inkuru nyamukuru nshaka kubasangiza. Ni inyandiko ndende yakozwe na Professor Agence akaba ari umuprofeseri w'umubirigi w'umuframa wo muri Université ya Anvers, uretse ubu ngubu ko yagiye mu zabukuru, ariko ni umuntu wakurikiranye ibintu by'u Rwanda cyane kuva kera, kuko na doctorat diplome y'ikirenga yandi yakoze umurimo yakoze, igitabo yanditse cyanditse ku Rwanda cyitwa Pouvoir et droit public au Rwanda. Nacyo ni igitabo kinini cyane abashaka kumenya amateka y'u Rwanda bakunda kureba. Reka rero tuyabire inyandiko n'ibikuyemo. Yitwa From Ethnic Amnesia to Ethnocracy. Murabona ko yatangajwe mu kinyamakuru cyitwa African Argument org. Mu kinyarwanda no kuvuga bati kuva ku kwibagiza ibintu by'ubwoko kugeza ubukoresheje. Amnesia na amnesi ni ukwibagirwa burya abasaza bagira nka amnesi, ni kuvuga ko bibagirwa vuba cyane. Nibindi rero ni kimwe no kuvuga ati abantu barimo baribagiza ibintu by'amoko ariko bakoresha ethnocracy, ni kuvuga ethnocracy ni ukoresha ibintu by'ubwoko. Akavuga rero ati 80% by'abanyarwanda bakomeye muri leta ni abatutsi. Iyi nyandiko ye ni ndende, arasesengura rero ukuntu abatutsi bigaruriye ubutegetsi bwose bakabwikubira, agakora n'imibare rwose igaragara. Atangira rero ashyiraho, aravuga ati nubwo leta y'u Rwanda ifite politiki yo kugira ngo ubwoko itabwibuka, abantu benshi, most people know, abaturage benshi, abantu benshi bazi ko abategetsi babo abenshi ari abatutsi. Nibyo avuga ati most people know their leaders are mostly Tutsi. Bazi ko abategetsi babo abenshi ari abatutsi. Hanyuma rero akavuga ko ubushakashatsi bwe bwerekana icyo kintu uko giteye n'indeshyo yacyo n'ingano yacyo mu Rwanda. Philippe Agency rero muri iki kinyamateka murabona nyine kwinyandiko ari yo mu kwezi kwa 11 kuri 24. Ni inyandiko rero yavuba cyane. Ni ukuvuga ko ani ifoto yashyizeho ngo Paul Kagame yari yahuye n'abantu opinion leaders, abantu mbese barebera abandi, bari bahuriye mu kwezi kwa 2 ku mwaka wa 19. Ni ifoto rero yashyizeho. Iyo nyandiko rero Philippe Agency aratangira akavuga ati u Rwanda FPR gufata ubutegetsi muri 1994 yihutiye gukura ubwoko mu ndangamuntu, hanyuma ndetse irakomeza biriya byanda umunyarwanda, bivuga ko umuntu wese ari umunyarwanda. Arakomeza akavuga ati nubwo abatutsi ari 10 kugeza kuri 15% ni abantu babo bize les élites, their elites, abantu babo bize nibo bafite the vast majority, nibo bafite ubutegetsi bwose muri majority of high level functions. No kuvuga ko mu butegetsi mu mirimo mbese ikomeye yose ya leta abo batutsi nibo biganjemo kandi ari 10%. No kuvuga rero ko abandi 90% babashyize impande. Hanyuma akavuga ati muri ibi ngibi byose akavuga ati kuvuga ubwoko mu Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane. Akavuga ati iyo ndetse bashyizeho n'amategeko ku buryo ubu ngubu bivuze bahita baguhana, hari itegeko ribihanira. Nahanga bivuga nyine, aravuga ati firstly pointing out people's ethnicities is considered high subversive in Rwanda and could be considered guilty of divisionism of promoting genocide ideology. Bisa aravuga ati biriya bintu bagezeho bishyira no mu mategeko, yibivuze bavuga ko
urimo uteranya abaturage ko ndetse ufobya itsembabwoko. Bagezeho rero babigira icyaha gikomeye cyane ku buryo mwumvise abantu bahana ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa guca amacakubiri mu banyarwanda bagukubita imyaka 19. Ibihano iriya tegeko ryashyizeho ni ibihano bikomeye cyane. Hanyuma rero aravuga ati iya nkete yanjye yamaze igihe, akavuga ati nta nkete nakoze nishingikirije ibiriho. Aravuga ati iya nkete yanjye nafashe abantu bakomeye 209 office holders, abantu bakomeye bafite ibiro bategetse mbese 209. Atabona ashoboye kubona umwirondoro wabo nta kubibeshyaho ni 205. Ati muri abo 205 harimo abatutsi 166 n'abahutu 38. Aho ni mu nzego zose z'igihugu. Aravuga rero ati muri izo nzego urabona ko ratio ni 80% kuri 19. Ni ukuvuga ko hari abatutsi 81%, abahutu ni 19% gusa. Aravuga rero ati biragaragara ko muri ba ministre abari muri guverinoma, aravuga ati muri guverinoma harimo abantu 29, 19 n'abatutsi, ni ukuvuga ko ari 66%. Hanyuma akavuga ati muri bambasaderi 36, aravuga ati 31, ni ukuvuga 86% n'abatutsi. Aravuga ati mu myanya y'ubutegetsi holders in army and security service, ahangaha nyine aravuga ati mu butegetsi bw'ingabo n'ishami rishinzwe n'amashami ashinzwe umutekano. Aravuga ati ho n'agahomamunwa ku bantu 27, 26 bose n'abatutsi, ni ukuvuga 96%. Arakomeza rero akavuga ati ibyo byo ati naho abakora muri presidence bose n'abatutsi, abantu bose bategeka amadini mu Rwanda n'abatutsi. Hanyuma akavuga ati abantu bategeka za federation amashyirahamwe ya siporo bose n'abatutsi. Hanyuma akavuga ati mu bamayor bari ba meya, aravuga ati muri ba meya usanga abatutsi ari 70%, kuko ba meya ni babatutsi ni 20 ku ba meya 29. Ni ukuvuga rero ko abatutsi muri ba meya ni 70%. Aravuga ati aba bantu navuze birashoboka ko wenda hagati hari byahindutse atari ko imibare nakoresheje icyo gihe yari. Akavuga rero ati muri 2020 bavuze ko u Rwanda ngo rufite ubwiyunge kugera kuri 98%. Ariko akavuga ati people see themselves as Rwanda before any other identity. Haravuga ati abanyarwanda bazi ko atari byo nyine n'ugufitira nta bintu biri. Muri ibi ngibi rero Philippe Regency arakomeza akavuga ati ikindi kintu nshaka kubereka nuko no mu batutsi ubwabo harimo ibintu by'imibare usanga bifite icyo bivuga. Aravuga ati muri bari abatutsi bose navuze abatutsi 147 bakomeye mu butegetsi, aravuga ati 106, ni ukuvuga 72%. Aravuga ati bari impunzi, ati naho 41, ni ukuvuga 20% n'abarokotse jenoside. Ibi rero by'abantu bavuga ko bari impunzi 72% ni bya bindi bamwe bita ngo nabavantara, kuko ngira ngo Regency yari kuvuga ko bari impunzi nawe ntabwo ari byo, kuko abantu benshi bari mu Rwanda ntabwo ari impunzi. Iyo ufashe umuntu nka Jacques Nziza yavuye burya n'umufumbira, ntabwo umuntu yamubara yego arakomeye mu butegetsi, ntabwo umuntu yamubara ko ari impunzi. Iyo ufashe umuntu nka uriya mugabo murambabwira witwa David Himbara, yigeze kumbwira rwose ko sekuru cyangwa sekuruza yari yarahunze Musinga, nako yari yarahunze ubwicanyi bwa Rucunshu. Ni ukuvuga rero ko ntabwo umuntu yavuga ko ari impunzi. Barahari benshi bameze gutyo bagiye baturuka hanze, nababwiye ubushize bariya bitwa basharita nabo bakomeje gushodekera kuri
kuri FPR nabo nababwiye ko atari impunzi. Ni benshi rero, ni benshi bagiye bagenda bakajya Uganda, hari n'abagiye bajya Bufumbira bakimuka bagiye gushaka y'amasambu, abo wenda banziza niyo bagiye icyo gihe. Hari abantu benshi batagira utabarizwa mu Rwanda, utamenya aho bavuka, nka bariya bayibingira General Bingira cyangwa General Kabarebe, n'abantu barya bagomba kuba baragiye wenda gushaka amasambu kera Uganda. Yego harimo n'impunzi koko usanga zagarutse nka Rutagambwa se wa Kagame yari hariya mu Ruhango, cyangwa se ise wa Karake Karenzi Karake Pimake yari hariya muri za Buringa. Ni ukuvuga rero ko hari abo koko usanga bafite aho bavuka, bariya ba Rutaremara nabo mu Buganza hariya za Kiziguro, ba General Kayonga nabo muri za Buganza aho ngaho hariya muri za Kibungo za Kabarondo, ibintu nk'ibyo. Mbese usanga cyane cyane wa mugani hariya mu Buganza hafi ya za Gahini hari abantu benshi usanga bagarutse muri bafande mu bategetsi bose. Ni ukuvuga rero ko agency iyo avuga ati 72% n'abantu babuze ari impunzi, ni ukuvuga abantu bavuye hanze. Ngira ngo iriya jambo ry'abavantara niryo bivuga neza, kuko abavantara ni ukuvuga abantu bose bavuye aho hose, ari ab'impunzi, ari abagarutse baje babonye ubutegetsi babufashe bakagaruka kugira ngo nabo babafateho. Abo bose rero wamugani, ngira ngo izina ry'abavantara ngira ngo abarihimbye rwose dushatse twabemera, kuko niryo ryonyine ryumvikanisha abantu bategeka u Rwanda ubu ngubu. Ni ukuvuga rero agency biravuga ati ko Abatutsi 147 bategeka igihugu bagifashe umurizo, 106 n'abavantara, niko umuntu yavuga, naho 28 umuntu avuze muri ayo magambo aje vuba aha ngaha umuntu yavuga ko ari abasope. Ni ukuvuga rero ko hagati y'Abatutsi nabo nibyo agency avuga ati harimo naho ubusumbane. Hanyuma rero Philippe Agency aravuga ati baravuga ngo ibintu by'ubwiyunge mu Rwanda ngo bigeze kuri 98%. Aravuga ati ntabwo ari byo, abantu benshi bazi ko atari byo, kuko aravuga ati people see themselves as Rwanda before any of identities. Aravuga ati ntabwo ari byo, abantu benshi barabibona, nyine n'abanyarwanda barabibona ko atari byo. Hanyuma akavuga ati ibi bintu nakoze ubushakashatsi ntabwo ari ubwa mbere abantu babivuga. Akavuga umugabo witwa mu 2001 umugabo witwa Mohamed Mamudani, ni umuprofesseur wo muri Université ya Princeton muri Amerika. Yanditse n'igitabo kinini cyitwa When Victims Became Killers. Akavuga ati igihe abantu bahohoterwa bagira bakabita bicanyi. Avuga cyane icyo gitabo nagisomye, avuga cyane ukuntu FPR itera hariya muri za Byumba yisha abantu benshi cyane, abandi baturage ikajya ibajyana i Bugande kujya kuragira inka zabo, abandi kabikoreza amasasu kandi yarangiza ikabica. N'igitabo kinini cyane rero. Aravuga ati Mamudani mu 2001 yaravuze ngo Tutsi power is the minimum condition for Tutsi survival. Avuga ati yaravuze ngo Abatutsi kuba bafite ubutegetsi nicyo cyonyine cyatuma babaho. Ni ukuvuga rero ko barabusinye ntabwo bizagenda. Hanyuma akavuga ati mu 2008 ambasade y'Abanyamerika muri za raporo zayo yavuze ko yaravuze ati 2/3 by'abantu 118 bafite ubutegetsi mu Rwanda bose n'Abatutsi. Icyo gihe baravuga ko ari câble for all government observation to Rwanda. Aravuga ati muri iyo raporo baravuze ngo u Rwanda rugomba kugerageza gucunga kuringaniza biriya bintu by'ubwoko. Ati naho ubundi uzasanga bitera ikibazo gikomeye cyane. Nibyo rero akavuga ati bituma abanyarwanda bakomeza gucikamo kabiri, kugira amacakubiri, kubera ko bamwe baba barengana abandi bari ku butegetsi kandi bose barya igihugu kandi bose bakivukamo. Hanyuma akavuga ati mu 2014 hari undi mushakashatsi witwa Anuradha Chakravarti, nawe yavuze ko ibintu by'ivangura mu Rwanda nta bituma abantu hari ngo yaravuze ngo how feelings of discrimination increased the risk of radicalization among those who otherwise navigate
the middle ground and are not initially radical and aravuga ati n'abantu batari barigize radicalize abantu mbese bavuga bati kuko twese tugomba kubana bagera aho nabo bakaba radicalize umuntu akavuga ati aba batutsi ubwo ubutegetsi bwose barabwifatiye umuntu utari ushaka gutinda kuri ibyo by'amoko bituma bigarukaho nawe akavuga ati koko burya turarengana ni ibintu rero bikomeye cyane Religieuse agira akavuga ati ibintu bagarutseho ni nk'ibyo muri 50 igihe abahutu bavuga bati turarengana niho abatutsi bategeka icyo gihe bavuze ngo abanyarwanda ni gakondo rwose ngo umunyarwanda n'umunyarwanda ngo nta urengana ngo twese turi abanyarwanda iyo mvugo rero niyo FPR yagaruye ubu niyo irisha noneho ubwo yashyizeho n'ibihano bikomeye cyane nyine bavuga ko iyo bivuze bagukubita imyaka 19 bakurega ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se bakavuga bati barakurega amacakubiri mumaze iminsi mwumva bafunga bariya bose nicyo barimo babarega iyi nyandiko rero ya agency iragira ngo nibasangize ariko washaka kuzayisoma yayisanga kuri africanargument.org ni inyandiko rero ikomeye cyane ndetse yageze aho ashyiramo na Philippe Religieuse rero yagezeho muri ubwo bushakashatsi bwe nyine ashyiraho n'amazina kugira ngo yerekane ko ibyo yakoze hari yabikuye murabona nk'iyo avuga presidence ya Repubulika na leta murabonamo General Kagame Umututsi Uwizeye Judith Umuhutu Alphonsine Mirembe Umututsi Edouard Ngirente Umuhutu Rubyigana Umututsi Ines Mpambara Umututsi Kagarama Dorine Umututsi Bayisenge Jeannette Umuhutu Ingabire Asumuta Umututsi Vincent Biruta ministre bari muri gouvernement nababwiye ijanisha ryo muri gouvernement murabona abahutu bari muri ntabwo ari benshi cyane muri gouvernement murabonamo harimo Edouard Ngirente ministre w'intebe hakabamo Bayisenga Jeannette ngo ni ministre ushinzwe umuryango n'abategarugori hanyuma hakabamo Clementine Mukeka ngo ni umutukazi w'Igitarama secrétaire permanent muri ministère y'ububanyi n'amahanga hanyuma undi urimo ninde ntabwo murabona ko n'intarutse mbese hanyuma yageze ahangaha mu basirikari murabona ko harimo uyu Murasira Albert wahoze mu ngabo za kera umututsi wo ku Gisenyi harimo umugabo witwa Musabyimana Claude ni umutu wo mu Ruhengeri akaba ari secrétaire permanent muri ministère y'ubuhinzi harimo n'uyu muja wa Maria Jeanne d'Arc ministre w'ibidukikije nawe ngo ni umutukazi wo mu Ruhengeri harimo na Dr Ndagijimana Uziel ministre wa finance ministre w'ubukungu n'imari ni umutu w'Igitarama hanyuma harimo n'uyu Beata Habyarimana ministre w'ubucuruzi n'inganda ni umutukazi nawe ariko akaba yari afite Sebera Michel secrétaire permanent w'umututsi ngira ngo bamujyanye muri ambassade mu Buholandi hanyuma Maria Valentine ministre w'uburezi Didier Shema Maboko ni umuhutu secrétaire permanent muri ministère ya sport Iradukunda ni secrétaire permanent muri ministeri y'ikoranabuhanga itegeko na Ingabire Paola naha Mbabazi Rosemary utegeka ministeri y'urubyiruko n'umuco n'umututsi wavuye hanze w'impunzi afite secrétaire permanent w'umuhutu hanyuma Nyirahabimana Sorina secrétaire d'État au ministère de la Justice chargé de Constitution Nyirahabimana Sorina nawe ni umuhutu kazi w'Igitarama harimo n'abamurikiye Edouard
ushinzwe urubyiruko n'umuco ni umuhutu w'Icyangugu. uyu witwa Ngabitsinze secrétaire d'État au ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, Ngabitsinze Jean Chrysostome. harimo rero abahutu b'intarutsi muri cyane cyane muri za ministeri, abo bagiye bagira secrétaire permanent n'abakiba bagiye bagira, ariko irebye nko muri muri staff yo muri présidence ndabona nta muhutu n'umwe nkuko mubireba. urabona ko directeur de cabinet Rouge na Feza bakuramutsa, ex refuge Mututsikazi, senior advisor, senior defense and security advisor General Kabarebe Mututsi, economic advisor Gatare Mututsi, senior police advisor Anje Kagame Mututsi, executive strategy council Dafins Musafiri Mututsi, advisor to president Faustin Kagame Mututsi, senior police analyst Karanzi Mututsi, Sandra Nzarambo Mututsi, advisor to umujyanama wa president Joseph Rwagatare Mututsi, ushinzwe protocol Moses Ruge Mututsi. Mbese murabona Stephanie Nyumbayire ushinzwe itangazamakuru Mututsi kazi, secrétaire permanent private, mbese umusecrétaire wihariye. Irene zirimo abagabo Mututsi. murabona hose muri muhangaha muri présidence nta n'umuhutu w'imbuza kurahira urimo mu bantu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 abantu 16 nta muhutu wabona wakandagiye muri présidence nta n'umwe. hanyuma mu ba gouverneur harimo abahutu 2 n'abatutsi 2. ndabona harimo utegeka province y'Amajyaruguru witwa Nyirarugero, umutukazi wo mu Ruhengeri. hakabamo Francis Habitegeko utegeka ya province de l'Ouest n'umutu nawe. hanyuma hakaba rero Gasana Emmanuel Rurayi, nguyu n'umwicanyi ruharwa, ni province nategeka province de l'Est. hanyuma muri province du Sud hari Kayitesi Alice. katurebe mu bategeka ubucamanza mu Rwanda hari muri Nteziryayo, ni president wa Cour supreme. hanyuma hakabamo n'uyu nguyu utegeka Haute Cour witwa Ndahayo Xavier. reba rero mu bategetsi b'ingabo n'inzego z'umutekano nk'uko nababwiye, naho harimo umuhutu uyu nguyu witwa Marizamunda, Juvenal Marizamunda, yahoze mu ngabo za kera. ari rero muri biriya LCC n'ibiriya byo gufunga by'amagereza, kimwe n'uyu nguyu Chantal Ujeneza. ni 2 barimo. abandi bose murabona ari Kazura, ari General Mubarak Muganga, ari Jean-Jacques Mupenzi, General Frank Mugambage, Dani Munyuza, Felix Namuhoranye, Jean Ruhunga, Jean Bosco Kabanda, Vincent Nyakarundi, Nzabamwita, Jean Paul Nyirubutamari, Nderi Nkuranga. Mbese murabona ko abarimo bapfuye kubamo bavuga ngo bari muri birabya by'amagereza ni bari 2. hanyuma iyo ugeze ku ambassadeur naho ni kimwe, harimo witwa Stanislas Kamanzara Abuja ni muri Nigeria. abandi bose murabona ko ari abatutsi. Hategeka Tumukunde Hope, Kirabo Kakira, Mironko Fidelis, Igor Cesar Mutsindashyaka Theoneste, Sebashongore Dieudonne ngo yari hano mu Bubiligi, i Bujumbura ngo nta muntu uriyo. murabona hose mbese ni tutsi. hari uyu Olivier Nduhungirehe bamuzanye mu Buholandi ngo ni umutuye Butare. harimo na uriya Mandela ugira nawe ukomeje kuri Koroza w'umunyacyangugu, ari Rusaka. ahandi rero urabona ko
iyo umanutse ugera hano hari uwitwa ngo uri Seoul muri Korea witwa Yasmin muri Swede, ari muri FPR ariko ngo ni umutu nawe. hanyuma uyu witwa Nkurikiyinka Christine nawe ni umuntu uri muri FPR ariko ngo ni umutu w'Igitarama. ngira ngo nta bandi barimo. Noneho rero iyo ageze mu bantu bategeka za parastatali naho nta muntu urimo. Urabona y'u Rwanda ni Yvonne Makoro n'umututsi, Rura n'umututsi, Wasake n'umututsi, Banque Nationale n'umututsi, Banque ya Kigali n'umututsi, BRD n'umututsi, Rwanda Housing Authority n'umututsi, Financial Intelligence Center n'umututsi, Rwanda Biomedical Center n'umututsi, Federation yo gutwara abantu Twahirwa Dodo n'umututsi. Yewe ahangaho muri abo bategeka za parastato naho nta muntu turimo n'umwe. Harimo umwe commissioner, hari witwa Ndayisaba ushinzwe ubumwe n'ubwiyunge, National Unity and Reconciliation Commission, yitwa Fidel Ndayisaba. ngira ngo ibyo navuze ntimbuza kurahira. Hanyuma abategeka amadini nk'uko nababwiye, murabona nta muhutu n'umurimo. Kiliziya Gatolika ifite Kambanda, Kiliziya y'Abangirikani ifite Archbishop Ruhambanda, Hid Agize Adventiste ifite Hesro Byiringiro, Islam ifite uwitwa Hitimana Salim, Zion Temple ifite Pascal Gitwaza, Restoration Church ifite Joshua Masasu, United Christ Church ifite Sheila Rwandamura, hanyuma Women Ministry ifite Kabera Mignone. Aho bose rero ni abatutsi kandi ngira ngo bose abenshi bavuye hanze uretse abangaba babiri n'uyu wa gatatu. Hanyuma izindi ni birebire mbese urabona no kugera kuri bya bindi nababwiye nyine byo gutegeka amashyirahamwe. Umupira ufitwe na Damascene Sekamana, amagare afitwe na Budara Murenzi w'umututsi, volleyball ifitwe na Leandre Karenzi nawe w'umututsi, basket ifite na Zire Mugwiza, Rwanda Olympics ifite na Muyabagisha Valence w'umututsi. Urabona ko mwanga mu bategeka amashyirahamwe y'imikino nta muhutu n'umurimo. Ni birebire murabona ko mbese iyi nyandiko ya Philippe Regency, yego birazwi ko mu butegetsi harimo abatutsi biganje nyine nkuko Regency yabivuze kuri 80% ndetse 80% n'ibikeya, kuko urabona bagiye hejuru. No kuvuga rero ko we ashyiraho n'amazina ndetse n'aho abantu bagiye bava. No kuvuga rero ko ikibazo kirahari nkuko Professor Regency abyerekana. Hari makuru nuko umubano w'u Rwanda na Uganda ukomeje kuzamo urunturuntu. Ibyo turabisoma muri iki kinyamakuru West African rero yo ku itariki y'ejo, ku itariki ya 28 Sunday ku cyumweru, itariki 28 baravuga bati Tanzania imirasha, kuko Museveni ubu ngubu ari mu ruzinduko muri Tanzania. Rero baravuga bati Tanzania irimo irashaka kureba uko yahumaho umubano w'u Rwanda na Uganda, ariko ngo ntabwo byoroshye. Murabona hari Museveni na Kagame bashaka kubunga ariko byarananiranye. Ariko uyu mugabo yavuze ko uyu mugabo ushinzwe abana n'amahanga wo muri Uganda witwa Ari Okello Oryem yaravuze ati ntabwo rwose dushobora gufungura umupaka, bambe dushobora kugira andi magambo tuvugana n'u Rwanda batarafungura umupaka, ati kuko nibo bawufunze. Aravuga rero ko umupaka w'u Rwanda n'Uganda ufunze kuva mu kwezi kwa 2019, utaretse abantu bapfuye bavuga ngo kuba bashatse kwambuka uwo mupaka. Ibyo byose rero uno mugabo aravuga ati ntabwo umupaka tuzawufungura igihe bambe ntabwo ibiganiro byacu n'u Rwanda byakunda
igihe umupaka ugifunze. Iyi nkuru nyine yagarutsweho n'ikinyamakuru cyitwa Bwiza cyandikirwa mu Rwanda kivuga ngo Uganda ivuga ko nta bindi biganiro yifuza kugirana n'u Rwanda. Yasubiragamo rero ayo magambo ya East African, ni Kagame na Museveni, murabona nyine ko barebana bacengana, bari baseka badaseka. Bwiza rero nyine yabigarutse avuga ngo umunyamabanga wa leta ya Uganda muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Eri Okero Oriem yatangaje ko nta bindi biganiro igihugu cye cyifuza kugirana n'u Rwanda mu gihe imipaka ihuza ibihugu yaba idafunguwe. Nibyo nari maze kubabwira, ni inkuru rero yatangajwe na ikinyamakuru cyitwa East African. Impamvu mvuga ni umubano w'u Rwanda na Uganda uracyavuga ndetse haracyanuka urunturuntu. Hano hari indi nkuru nayo iri muri Bwiza ivuga ko Museveni yahawe uburenganzira bwo kohereza ingabo muri Congo. Ibi rero ni ibintu nabyo tugomba kwibaza. Museveni yahawe uruhushya rwo kohereza abasirikare muri Congo, no kuvuga ko muzi ko muri Congo ejo bundi baherutse guterayo kandi n'u Rwanda ruracyafiteyo ingabo. Ni ukuvuga rero ko bazakocanirayo, ahubwo Uganda bamburu Congo igiye kuba kongera kuba ikotaniro. Hano ngo Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi yemereye mugenzi we wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kohereza ingabo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Ituri kugira ngo zihangane n'imitwe yitwaje intwaro. Ibi ngibi ngo ni amakuru ibi bihugu bitigeze bitangaza, ariko yemejwe n'umukozi w'umuryango w'abibumbye kuri wa 26 z'Ugushyingo nk'uko radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa ngo yabitangaje. Perezida wa Komisiyo y'Inteko Ishinga Amategeko ya Congo ishinzwe ingabo n'umutekano witwa Bertin Mubonzi yemeje ko yamenye icyo cyemezo cy'umukuru w'igihugu, gusa ngo kigomba kugirwaho impaka n'abagize inteko mbere ko gishyirwa mu bikorwa. Ibi rero mu busanzwe Perezida Museveni yafite gahunda yo kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo zirinde umutekano w'ibikorwa by'ubwubatsi bw'imihanda ihuza ibihugu byombi. Aha ngaha nyine twabwira ko ingabo zo muri Uganda uretse kujya hariya kurinda umutekano zirwanya ziriya ngabo za ADF, ariko Museveni muzi ko kubera ko imipaka y'u Rwanda ifunze n'Ubugande, Uganda yamwemereye gukora umuhanda uvuye mu Buganda ukanyura muri Congo ukagera mu Burundi, na Tanzania yamwemereye gukora umuhanda uvuye mu Bugande ukanyura Tanzania ukazunguruka u Rwanda ukagera mu Burundi. Ibyo bintu rero byo bihangayikisha u Rwanda, niyo mpamvu bumvise muri kaya gace hongeye kuba mwakaduvaye muri Congo, no kugira ngo icyo gikorwa basa n'abagikoma imbere, ariko ntabwo kizashoboka kuko ziriya ngabo uretse kujya kurwanya ADF zifite na ziriya nshingano nk'uko mu bisoma ngaha muri Bwiza yo kujya kugira ngo bashyire umutekano uwo muhanda bazabone uko bawucukura. Aha ngaha kandi twabibutsa ko n'ingabo z'Ubufaransa arizo z'imyitozo bari abasirikare ba Uganda, cyane cyane muri iyi minsi ngo ziri muri Rwenzori, niho barimo bakorera imyitozo kugira ngo mbese bazahangane n'intambara, kuko usanga biriya bihugu byombi ari u Rwanda ari n'Ubuganda bisa naho byitegura intambara, byose birimo birahangana. Urumva Abafaransa barimo makuru bavuga ko barimo batoza ingabo z'Ubugande mu misozi ya Rwenzori, ariko na hano murabona ko u Rwanda ntabwo rwicaye. Murabona ngo abasirikare 50 baturutse mu Buholandi baramara ukwezi mu Rwanda. Ni ukuvuga rero ko u Rwanda narwo rurimo rurashaka amaboko, kumva ingabo z'Abaholandi zigiye kwitoreza mu Rwanda ntabwo bisanzwe. Itsinda ry'abasirikare 50 baturutse mu Buholandi ryari rigeze mu Rwanda kuri 27 Ugushyingo. Ubwo ni ukuvuga rero kuwa gatandatu niho zasesekaye i Kigali zije ngo gukora imyitozo y'ibyumweru bibiri. Mu gitondo cya 28 nk'uko bivuga ryasuye urwibutso. Iyi foto yo gusura urwibutso nayo nigeze kuyibona muri Bwiza. Aha ngaha ngo Colonel ingabo z'Ubuholandi kwitoreza mu Rwanda ni ikimenyetso cy'icyizere bafitiye imitoreze yacu. Colonel Rwivanga niko yavuze. Urabona ngabo babicaje, hanyuma izo ngabo rero mwumva ko bidasanzwe kugira ngo zize mu Rwanda, nuko bamwe baravuga bati reka natwe dushaka amaboko, abandi reka dushaka amaboko. Urabona ngo umutwe w'ingabo zigera kuri 150 z'ubwami bw'Ubuholandi zo muri batayo 44 ikoresha imodoka by'intambara. Uwo mutwe uri mu Rwanda uzamara ibyumweru 3 mu kigo cy'imyitozo n'imirwanire cya RDF kiri
igabiro. Nabo rero ahangaha bari mu rwibutso ku Gisozi. Liyetona Koloneli Michael Vranken uyoboye itsinda ry'ingabo zavuye mu Buholandi yavuze ko bifuza gushimangira umubano w'ibihugu byombi mu bijyanye n'umutekano, yongeraho ko ari amahirwe meza ku basirikare babo kwitoreza mu Rwanda. Yavuze ko kuba u Rwanda ruri hejuru ya metero 1000 hejuru y'inyanja mu gihe Ubuholandi buri ku rwego rw'inyanja, ngo ubushyuhe bukaba buri hejuru mu Rwanda, ngo ari challenge ku ngabo zabo, akaba ariyo mpamvu baje kwitoreza mu Rwanda. Urumva rero no kugira ngo bamenyere imisozi, ariko ntawamenye ikindi bihishe, aba ari ibintu bififitse nyine. Urabona ngo hagataho izi ngabo z'Ubuholandi kuri iki cyumweru zikaba zarasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, zikunamira inzirakarengane 250 zahashyinguye, aho Liyetona Koloneli Vranken avuga ko ibyabaye mu Rwanda bikwiye kubera isomo isi yose kugira ngo ibyabaye bitazagira ahandi biba. Izo ni ingabo z'Abaholandi ziri ku rwibutso. Abana dukurikiye mwese turabashimiye, reka amakuru tuyahinira ahangaha. Mwari kumwe na Musabyimana Gaspard, buriya naho kwa mbere utaha ngaho mwirirwe.